Ndebera uyu nawe. Nta nuko. Aha ni mu isoko, ni mu kiliziya, aha ni hehe winjira udanakomanze? Ninde uguhaye ikaze mu nzu yanjye? Ariko wakwitonda. Ko nakwirukanye utakibarizwa muri uru rugo? Nk'ubu uje aha ngaho Ariko kugira ute? Wakwitonze, itonde. Hitonde ifoto. Ngo guki? Wakwitonda ugacisha make. Ndakubwiye ikintu kimwe ugomba kubwira bose, ubwire bose ko ingoma zahinduye imirishyo. Kundi wagacucu we, ubundi umugabo wanjye ashaka kwicwa n'iki, ko ari wowe ugambana, umugambanyi utamenya n'ibyo kagambana? Bande ashaka kumwica? Arewe. Tangiye ubwo utangiye kuza, ubugofero wabugejeje mu jisho. Narakwiyamye mu rugo rwanjye, narakwirukanye, sinshaka n'ubwo bunono bwawe aha ngaha. Ndakubwiye gusa umumenyeshe iyo nkuru gusa, ubimbwire gutyo, nta kindi. Ubundi ko nabonaga uri inzanga? Nsanga nsanga. Uraho wanitse utwinyo tungahe? Arewe. Igitambambuga, ubu seriye noneho uri kubukura he? Ubaye nkanjye ugasa nanjye, waba umusitari pire, umusitari, waba ubaye umusitari rubebe. Ni rubebe nyine, kuko nawe uri rubebe. Byumva nifuza gusa nawe wagira ngo uhora wadobetse umunwa mu ifu. Ubwo mbaye ifuku. Bamubwire wa gasaza we, kakigize agasore k'agasaza, nzongera kukubona wicaracaza hano. Ugenda ugabanya iminsi yawe yo kubaho uko ugenda uba. Okay, ndabikubwiye mabuja, icyo nkubwiye gusa nicyo, ubimenye gutyo, ahasigaye ibindi byose uzabimenya nyuma. Ndavuze ngo ntera ibitugu, ndavuze ngo ntera ibitugu, haguruka. Ariko se gutera Umva agatwi rya akabunino. Gutera ibitugu, niba ushaka kugutera ibitugu, niba databuja atazi kugutera inda, uzambwira inyigutera. Icyo nzi ni ugutera inda, ntabwo nzi gutera ibitugu. He he he, haguruka ntuze abantu urumbutse we. Ngo guke? Ndavuze ngo haguruka genda. Kuki ugira amahane? Niba ari inda ushaka azayigutera, ah. Uyu ni Satani bakungabyeho igitero. Ndanda uzongera kuhinguka ahangaha, n'utwo usigaranyemo nzadukuramo. Nterinda we, akubwira ukuntu yanze kuyintera wambesire, abanza akanere mbishaka. Chéri, ntaho urakabya rwose ngo mba meze nte, ngo mba meze nte iyo nishimye? Uba umeze neza. Nanjye mu iyo turi kwiganirira gutya rero, twahuje urugwiro, nta bintu by'amahane. Ubundi se uhinduka ute? Wajya uhora gutya kuri, ari nabyo byatumye n'imvura igwa. Sinjye mpagarika imvura. Oya nyine. Nawe. Oya rega, hari ukuntu wenda nuko umuntu aba yabivuze ukundi. Tukiri aho rero chéri, ntabwo ngewe nta kuntu wampesha agaciro muri uru rugo koko. Ariko rero ibyo bintu nakagombye kuba narabikoze kera, ariko nagize ikibazo kimwe. Sha, burya isezerano ni isezerano. Urabona njye na uriya mwana ukimara gupfa, agiye gupfa, yafashe ibyangombwa by'imitungo byose abibika ahantu kuri uyu mwana, niwe uzi aho biri, kandi agomba kubihakura ari uko agize imyaka 18. Wiki? Mubeshyere iki? Imyaka 18? 18 itaragera rwose, ko biseka se? Ubu koko nk'iyo comédie umaze igihe kingana kiri kuyandika? Tuvugishije ukuri, nk'iyo comédie rwose, kugira ngo uyitekerezeho ushishimure igitabo, byagufasha igihe kingana iki? Ese nandika comédie ndi Nyandwi? Ubwo urumva ibyo urimo kuvuga byose ari comédie? Oya, ntukimyoze erega. Reka nkubwize ukuri, sibyo? Wowe ni uko mbikubwira ntubyumve. Ndagira ngo nkubwire ngo ibyo bintu nyina w'umwana twaranabisinye, ku buryo twavuye no kwa noteri. Kwa naki? Utajya ngo ni n'ibintu byoroshye. Ariko siko ibyo bintu uri kwivugisha gutyo, n'akajojo kanjye ubona kangana kuriya, utabimubwira ngo ibyo bintu abyemere, ko ibyo bintu bishoboka? Ni ukuri ko Imana, uko mbikubwira ntubyemere. Uriya mwana mu gihe ataragira imyaka 18. Ibyo telefone byawe. Sorry gato. Hano nta réseau zihaba se? Kwitabira hanze nibyo ngombwa? Sinakimara mu byangombwa ye kuki? Byose ni ibiki kandi? Ngo iki? Uyu mugoroba? Ndumva bitoroshye. Sawa sawa. Ngo ni ibiki se kandi numvaga? Yarampamagaye. Arangije arambwira ngo nirinde kugenda muri uno mugoroba ko hari abagizi ba nabi barimo kunteka. Ngo? Ko hari abagizi ba nabi barimo kunteka. Ngaho. Ibyo se ni ibiki? Abagizi ba nabi se bagushakaho iki? Nanjye biranyobeye. Kuko buriya nta nduru ivugira ku musozi ubusa. Ntuza baba bakubaza iki? Umva none se ubwo uragiye. Ibyo by'abagizi ba nabi byihorere wawe. None uragira ngo nkore iki? Wowe utekereza kuri icyo kintu nakubwiye cy'ukuntu wamesha agaciro mu rugo. Iyo ari byo nzabyiga. Nzabyiga, uzafate ibitabo n'amakaramu byige. Ko ari wowe uje? Mama wanjye yanyereye aragwa. Kuki? Yanyereye aragwa ntabwo ari kubona ukuntu asa. Ahubwo mama wawe ntabwo ari imitwe. Gusa yantumye nta kibazo. Ubuse agutumye ubuhe butumwa kuri njyewe koko? Hari ibintu yarampaye ngo nguhereze, nibyo nari nzanye. Mbere yo kufungura warebye ibyo ari byo? Ndarahira ntabwo nigeze ndeba. Yego. Yampaye agasakame ndazi sinigeze ndebamo, sinigeze nanafungura. Nyizera. Yego. Cyane rwose. Ahubwo mfite izindi gahunda reka mbiguhe nkomeze. Kandi unyizere. Uti ko ushaka kureba se? Okay. Reka mbiguhe. Nyine winakoraho. Cyo ngaho ikoreremo. Kugucunga abana b'ubu shaho ntabwo sibyo ko ari akazi ke, niwe wamwangirije ko ari akagahunda narengeye hari udufaranga narengeye kumutangira ahantu. Yanyiyamye gusa sinigere ndebamo, ntabwo ngeze nyizera rwose. Ibindi kandi njye sinjya ndeba ibitandeba. Ameze ate se? Kandi nkubwira ngo yanyereye aragwa. None se imyenda yanjye nari namubwiye agomba kungabanyiriza yarishoje? Ibyo ntabwo mbizi, wabimubaza. Icyo nicyo kintu ntazi kuko ntabwo yigeze ambwira ibyo yantumye n'ibyo nguhaye by'imyenda nabyambwiye. Kereka nabyo nimba wigeze umubwira ko ndabitumika. Kuko ahantu ngiye ntabwo najyana iyi myenda rwose, ntabwo nagenda nambaye ibi byenda. Ubwo umbwiye ko afite ikibazo, ubwo ari mu rugo reka nze njye kumureba ampe imyenda. Ariko njye nagenda nta kibazo. Si ko ufite ubwoba? Mfite gahunda reka nabikubwira. Si ubwo ugiye kureba nde? Umuntu nkuko nari nje kukureba. Nagenda? Mariya we. Genda reka nze muvuge. Ntabwo warebye. Alo? Koko yo yabingejejeho. Ako se koko burira mwizeye ntabwo umwana yabibonye. Aha niba ari ibyo n'umwana mwiza. Hanyuma se arambwiye ngo wavunitse nyine ihangane. Ako se yajipo yanjye iyo ngiyo hari iyo ngiyo ya rouge bordeaux ndende nako gapira warabigabanyije? Noneho reka nze ubwo nabyungukiramo ngo usure. Ahantu nshaka kunyura, imyenda nambaye ntabwo nabijyanayo, ndiyamburira aho ngaho, ibyo nambaye ndabihasiga, nta kibazo bizaba biza. Nyine umva, ndaje nambara iyo ngiyo, kereka niba uri kumbeshya utarayikoze, ariko niba warayikoze ça va, reka nze nyambare ngende, iyo nambaye ndayihasiga. Hari umuntu ngiye guhura nawe, ntabwo nakagenda nambaye ibintu biteye iteye. Mwana, ibindi ntibikureba. Sawa, naho kerega. Sawa. We ugenda wishimagura muri ubwo buntuza bwawe. Ubuki ese ni ibiki? Ubu ikintu kimpuje nawe ni iki? Duhura uturumbutse. Ubu mpuje nawe gute? Zawe uturumbutse niviri hano. Abanywanyi bambaye inzagwa hariya hano. Bivuze ngo wasinze. Usibye ko nahise inzoga, ntabwo unywa inzoga. Narakwiruka. Ndabasezereye ndaje none ngo uramfashe, umfashe mva. Baranyirukanye se gute? Mva nkubwire wa kinyendaro. Uzongera kumpamagarira umugabo, iyo ngoto yawe nzayihekenye. Hano ni mu nzira, ntabwo ari iwawe. Ndakubwiye ngo iyo ngoto nzayikuramo nyihekenye. Wihekenye kubera iki? Kubera ubugambo bwampamagarira umugabo. Siko bandiriye ingoto. Wagabanyije amagambo. Nzira iki se? Ngo kumpamagarira umugabo umubwira amahomvu n'amatiku. Muhamagara mushaka wiki? Si wowe uzi ko uba mushaka wose. Ariko ndeba ufite ubwoba. Ubwo basebwe iki? Burya ufashe gutya umenye ko hano ari mu nzira. Hano ni mu nzira. Ndumva nagukubita ingumi nayo ngo yasigayemo yose ukabona inyanyagiye aha ngaha. Ariko mva nkubwira wampyisi we. Impyisi. Impyisi mahuma. Urongera kugerageza kumpamagarira umugabo. Kandi umenya ngo ibintu uri kwishoramo ushobora guhuriramo n'urupfu. Iki cyumva cyiteho. Uri impyisi. Nakubwiye ngo ni wowe impyisi. Njye ndi impyisi mahuma. Uri impyisi mahuma wajejewe. Wowe usuri iki? Niba ni impyisi nzagushinga imikaka. Imikaka ufite iyihe? Nangwa ngushinga mu rusuti. Nta mikino. Nagukubita shaho. Nuko nyine turi mu nzira ndetse nkaba ndi no kukubaha kubera izo mvu ufite ku mutwe. Abantu babona ndi gukubita umusaza nkawe bakavuga ngo nta kinyabupfura. Ibi ntabwo ari zo zikora. Ndafise ngewe. Kandi uyu musaza namukubita. Ndafise. Kandi nagukubita. Kubita reka nigendere. Kandi nagukubita. Ukubita ndeze. Urankubita ibintu byarakunaniye, nawe ubundi ntabwo uzi ko ngewe mfite amabanga mbitse mu nda yanjye no mu mutwe. Nyaneye nyamara wabona ishyano. Reka nze nkwereke icyo ngiye kugukorera. Reka nze nkwereke. Yo gukubita se birijya. Oya reka nze nkwereke. Ngiye kugukubita. Ntabwo bibaho. Mama do. Reka ahubwo nkwereke dore impyisi dore imboga. Umutima komeretse ndawukomeza mu rukundo, naho banyanze Imana yaramfashije, ndababarira ariko sinibagirwa. Mutima ukomeretse.